ndubanishimye kwibasangiza umva kwereka ko ugomba gufata umwanya ukitaho ukitekerezaho ukavutireka nibwire merci reka nihaga kado nibwire merci ko hari ikintu nakoze neza ko hari ikintu nagezeho umva ikaze ku mbyeyi magazine nkuko mumenyereye tugezeho inkuru nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine mu buzima bwacu bwa buri munsi tumenyereye kubona abantu bashimira abandi tuvuge niba umuntu hari uwamufashije kubona akazi niba hari umuntu wamufashije kubona serivisi byoroshye niba hari umuntu wagufashije kugera ku kintu runaka mu buzima niba hari umuntu wakubaniye neza ugasanga akenshi mu buzima bwacu bwa buri munsi uwagiriwe neza afashe umwanya agiye gushimira uwamugiriye neza ugasanga nk'umuntu yakubaniye neza ukavuga uti kame uyu muntu ngomba gufata umwanya nkamushimira wenda nkamusura mu rugo nkamwemvita tugasangira muri resitora cyangwa se nkamugenera impano iyo ari yo yose kubera ko wumva ko hari ikintu yagukoreye ariko rero ntabwo ari aho ngaho byakagombye guhagararira gusa hari igihe usanga wenda tuvuga urugero wakoze nk'ikintu ukumva ewana ukwiye umuntu ugushimira ukumva ukwiriye merci wenda ukavuga uti wenda nk'umugore wanjye yarabibonye ko nakoze ikintu cyiza cyangwa se nk'umugabo wanjye cyangwa se umwana wanjye umuvandimwe umubyeyi ukumva azatekereza kuri icyo kintu wakoze akuzanira impano agushimire cyangwa se mbese abikwereke mu buryo butandukanye ariko ibyiza ni uko wowe ubwawe niba wumva ko hari ikintu wakoze hari ikintu wumva wagezeho cyiza nawe ubwawe ugomba kwitekerezaho ukavuga uti si ngomba gutegereza ko hari umuntu uvuga ngo reka azambwire merci reka azanshimire ko ikintu nakoze nawe ugomba kuvuga uti iki kintu nagikoze ndabizi neza ko nagikoze neza ngomba kwihemba ngomba kwiha merci ngomba kwisohokana ngomba kwigurira agakado mbese ukajya wibuka uti iki kintu nakiguze kubera ko nari ngiye kwiha merci nari ngiye kwishimira kuko hari ikintu nagezeho hari ikintu kizima nagezeho kuko hari agakorwa keza nakoze ni muri urwo rwego rero uyu munsi nanjye natekereje kubasangiza natekereje mu minsi ishize nsubiza amaso inyuma ndavuga ariko kamem hari utuntu nagiye nkora neza hari utuntu nakoze nkashyira ku murongo nkavuga utu tuntu nadukoze kabisa utuntu tuntu nadukoze neza hari ikintu nagezeho ndavuga rero ngomba kwishima I have to thank myself nkigurira ikintu nkishimisha ndavuga se ndahitamo iki nuko nza gutekereza nsanga hari agashokora ngomba kwigurira dore narabuze aka gashokora ngomba kuzakagura nkibwira merci kuko hari ikintu kizima nakoze hari utuntu tuzima nakoze hari utuntu nagezeho si ngombwa ko ntegereza ko kanaka aza kumbwira ngo merci si ngombwa ko ntegereza ko hari umuntu wo hanze ari umuntu wo ku ruhande uza akambwira ati merci wakoze iki kintu cyiza oya nanjye ngomba kukikorera ku buryo niyo hatagira unshimira niyo hatagira uza kumbwira ngo wakoze iki kintu numva ko bihagije avuga nti bimpaye amahoro biranshimishije iriya shokora ngomba kuzayigura nkayihemba kuko hari akantu kazima nakoze kuko numva ko hari utuntu tugaragara ngomba guhora nibuka ko nakoze nkishimira hanyuma rero iyi shokora mba ndayigura iyi shokora rero irimo ubwoko butatu bwa shokora harimo imwe yitwa harimo reka dore ku kambere ko nari nanagafunduye kitwa monsheri abantu bakunda shokora aka gashokora kararyoha kubi aka gashokora rero mo imbere karimo whisky karimo akantu k'inzoga hanyuma
katwumbe na kangaka ka kabiri kano kitwa Ferrero Rocher katwumera ku kuno kameze bese twifatanye murewe ukuntu nishimye Il y a un Pocket Coffee Espresso. Grumba quand on a un café. Na bokaba ryohera. Kakumera ko kumukameza. Ubundi nabo nkunda kafe ariko iyi ngiyi nayo harimo ka kafe mo imbere kataza kumeneka karyoshye nako Je vais un café rose et trois pocket coffee espresso. Je vais faire un café. Je vais faire un café. Je vais faire un café. Je vais faire un Mimbere harimo akantu kameze nk'agafrui noneho ako gafrui wagahekenya ugahita wumvamo ko harimo whisky inzoga ya whisky ariko ntabwo bikabije cyane ako kararyoshye Je vais vous dire. Niba ushaka gutanga kado cyangwa se niba nawe ushaka kugira icyo wigurira kavuga uti reka nihembe reka nimeze neza reka nibwire merci ei shokore ntizagucika sibyo hanyuma niba ushaka guha kado ya shokora umwana umumama ngiye nayo ni sawa hanyuma iyi ngiyi abantu bakunda kafe umva pocket coffee espresso niba ushaka guha umuntu agakado keza k'agasirimu gasobanutse umuntu ukunda kafe iyi ngiyi ntuzayibagirwa hanyuma rero murabona ko nibwiye merci nduba nishimye kubibasangiza umva kwereka ko ugomba gufata umwanya ukitaho ukitekerezaho ukavuga uti reka
nibwire merci reka nihaga kado nibwire merci ko ari kintu nakoze neza ko ari kintu nagezeho umva ibi bintu ni byiza bituma umererwa neza bituma utanga ibyo ufite utanga ibyishimo utanga umunezero ukanashimira bagenzi bawe ukanashimira umuvandimwe inshuti umva umuntu wese ukwegereye ibyo ushaka kumushimira kuko wowe ubwawe ibyo ugomba kwiha uba wamaze kubyiha ushobora kuba udakunda shokora ukaba ukunda ikindi kintu fata umwanya ugikore niba ugishaka ntabwo ari ibintu bikomeye ni ibintu byoroshye kwiyitaho burya birahenze kwiyitaho ni ubutwari kwiyitaho ni ugutera imbere mbese kwikunda kwiha keya kwishimira ni ibintu biri ku yindi level sibyo rero duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza twiyitaho twibwira merci niba hari ikintu twagezeho niba hari ikintu twumva gishimishije tugomba kwibwira merci tudategereje ko undi muntu aza kubitubwira naribagirwa rero ushaka kugura iyi shokora igura 25,650 ugakuramo shokora zingahe raka turebe 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135,